Ubudage ndetse n'igihugu cya Luthania. Ubu ngubu kano kanya barimo baratsa umuriro bo bonyine basubiranyemo, nta kindi kintu bari gupfa ni promises cyangwa se ibyo Ubudage buba bwaremeye gukorera igihugu cyangwa kubaha. Hanyuma bya bindi byabo murabizi, Abadage nibo bantu b'indyarya ba mbere nagiye mbona kuri iyi si ya Rurema mu bihugu byo mu Burayi. Ni nk'uko nguko rero niko twagiye nko twakomeje kujya tubibona. Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari mwe bw'abataramu mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu kugira ngo tuzamukane mu makuru. Niba uri mushya utarakanda subscribe, yiduhe vuba cyane nihute mujyane mu makuru. Nkubwira amakuru ari mu Burayi barimo barasubiranamo ba memba ba European Union, barimo barasubiranamo dore rwo barimo baratsa umuriro umwuka kayi cyane. Niyo mpamvu nanjye ndi hano kugira ngo mbashe nkora ibishoboka byose noneho ubundi ngunzanira aya makuru. Nk'uko mubizi ni kenshi cyane nagiye mbabwira yuko umuntu wese ugeze kuri Paparazzi abagomba gukora ibishoboka byose akabanza kuduha subscribe mbere ya byose. Ni nayo mpamvu nanjye nkunda kubabwira ko nimumpa subscribe nzamuka nihuse cyane mu makuru. Ubu rero nihuse nta nubwo ndi butinde. Ubudage ndetse n'igihugu cya Luthania ubu ngubu kano kanya barimo baratsa umuriro bo bonyine basubiranyemo, nta kindi kintu bari gupfa ni promises cyangwa se ibyo Ubudage buba bwaremeye gukorera igihugu cyangwa kubaha. Hanyuma bya bindi byabo murabizi, Abadage nibo bantu b'indyarya ba mbere nagiye mbona kuri iyi si ya Rurema mu bihugu byo mu Burayi. Ni nk'uko nguko rero niko twagiye nko twakomeje kujya tubibona. Hari imbunda zagombaga koherezwa mu gihugu cya Luthania. Iki gihugu cya Luthania ni igihugu kiri mu buryana cyo kiri mu muryango wa Otan. Rero hakaba hari imbunda Otan yabwiye Ubudage kuba bagomba kuzohereza muri iki gihugu cya Luthania, ndetse ari imbunda z'ubwirinzi bisanzwe nk'umuntu wese w'umunyamuryango wa Otan. Rero nk'uko bari babibabwiye kandi ntibabihakane ngo babyange ko batazazitanga, nicyo kintu cyavuyeho ikibazo kuba ubu ngubu hari umwuka mubi hagati ya Luthania ndetse n'iki gihugu kindi cy'Ubudage. Ubu ngubu rero abategetsi b'ubwabo nibo bari kujombana amagambo, buri umwe abwira mugenzi we amubwira yuko ari umwesikoro, uwundi amubwira ngo uri umubeshyi n'ubundi na Ukraine warayibeshye ukajya uyizeza ibitangaza, ariko ukajya ujya kubaha ibyo wababwiye ku munota wa nyuma bamaze kugutuka bakugize ubusenzegeri. Aha ngaha rero Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'Ubudage nawe avuyeyo ari kumva uwa Estonia, ndetse arimo kubyinjiramo yabizanyemo intambara n'uburakari bwinshi. Nawe avayo nibwo nawe avuye yaramubwira ati nta no guca ku ruhande, aramubwira ati rero ndashaka jyewe mbwire rwose abategetsi ba Luthania twebwe kuba dushobora gukora iki kintu cyo kuba twazana imbunda ahangaha si uko Otan yaba yarabivuze, ariko rero nta mugozi n'umwe cyangwa se nta mbaraga na zimwe mugomba kudushiraho. Niba mwumva ari ukuza mukadutuka cyangwa mukatwubahuka mukumva ko aribwo tugomba kubaha izi mbunda kwemeye kubaha, kandi nabwo atari ukuzigura cyangwa ari iki, ni izacu twashatse kubaha kugira ngo zibarinde. Ariko niba muzanyemo ibintu byo guhangana ndetse munadutuka, aho ngaho rero byose mubineyemo nta n'ikintu na kimwe ubu ngubu tuzabaha. Niba mujya kubwira European Union ko twazibimye, nimugire vuba mugende mubibabwire twebwe ntazo tuzaba. Uyu wa Luthania avuyeyo araza noneho asomera bihagije Umudage, amwita umwesikoro ndetse aramubwira ati birababaje cyane kubona igihugu turihuriye mu muryango umwe
kifata kwiyorobeka no kwigira bamenya kikaza kigatangira kwigaragaza nkaho aricyo gishoboye ibindi bihugu biba byarazanye imbunda zabyo muri kino gihugu cyacu ariko uyu niwe wibonekeje araza aravuga ati jyewe nshobora kubikora gutya na gutya arabyemera noneho ku munota wa nyuma turimo turamwibutsa ahubwo akaba bizanamo uburakari ubwo mu yandi magambo ni biragaragara ko ahubwo w'ibyo yari ari kuvuga yari arimo kwikiza Otan ndetse bigaragara ko ibyo yari ari kuvuga byose kwari ukubeshya nta n'ukuri na kumwe kwari kurimo ahangaha niho batakiye cyane cyane iki gihugu cy'Ubudage ndetse bavuga yuko gikabije ibintu by'ubwesikoro byo kujya cyemera ibintu kandi kubishira mu bikorwa bikabanane ndetse ibingibi nta nubwo ari n'ubwa mbere Ubudage bwababukoze ibingibi ni kenshi cyane na Ukraine bwagiye bukomeza kuyizeza ibitangaza ariko nk'uko mubizi muri Ukraine ntabwo babeshya kabiri bo bavagayo byanze bikunze bakagutuka ku karubanda ndetse isi yose ireba noneho babona bamaze kuba tukababagiza agasenzegeri bakabona kuvayo bakabona gutanga ibi bikoresho bari baremeye gutanga rero Luthania nayo rwose ivuyeyo nibwo yageragezaga kumvikanisha ijwi ryayo iri kuvuga iti kubera iki mwabyemeye muri Otan mukavuga yuko muzohereza imbunda z'ubwirinzi muri kino gihugu cyacu ariko kugeza ubu ngubu kuba tubibukije bibaye intambara ministre w'ingabo uyu nguyu bamwita Christine Lamboriste avuyeyo nawe abaravuze ati ariko sindi kwibaza umwuka mubi w'igihugu cya Luthania ndetse n'uw'Ubudage aho uri guturuka twebwe nta deni dufite igihugu icyo ari cyo cyose ikindi cya kabiri nta birwanisho dufite byo gukomeza tunyanyagiza mu bihugu bindi ati rwose jyewe mbibabwire mbambizi ibirwanisho Ubudage buba bufite ariko ndashaka kubabwiza ukuri bwose niba hari uwari warabemereye kuzazana imbunda mu gihugu cyanyu ibi mubyibagirwe ntabwo nta gahunda yo kuzana imbunda mu gihugu cya Luthania dufite ataho kugira ngo mutubaze neza ahubwo murimo muratwataka mudutuka ibingibi harimo n'agasuzuguro uyu ni ministre w'ingabo uyu mudamu Christine Lamboriste ni ubashije kuvayo anoneho nawe abasha gusubiza aba ba Luthania nakwibutsa ko aba bose n'abanyamuryango ba Otan ndetse yaba Umudage yaba uwa Luthania bose n'abanyamuryango ba Otan nibo rero basubiranyemo noneho ubundi babadukoreye pati turavuga tuti natwe turahari nk'abasifuzi kugira ngo turebe ukuntu biri bize kugenda gusa Ubudage birangiye bubwiyisha igihugu cya Luthania ko nta mbunda bazigera babaha zo kuzana mu gihugu cyabo wa Luthania nawe yanze kuri pfana birangira babwiye ati nuko mwajyaga mubeshya buri munsi Zelensky mumubeshya ko muri bumuha imbunda ku munota wa nyuma mukajya mugenda mwisubira ati abantu bakuru nkamwe ikintu kinadutangaza abantu bayobora Ubudage murakuze bihagije ariko kubera iki mukunda gukina n'abana batoya mugakomeza mubabeshya ati bi rwose ntabwo bibakwiriye ngayo nguko rero ngira ngo murabyumvise ibiri kubera mu bihugu by'ibinyamiryango wa Otan ni imiserero gusa no kwinyuraguramo ndetse cyane cyane Ubudage bwo bukunda kubeshya cyane ni hari umuntu umwe wigeze kuvuga ngo bagira uburyarya ngo nk'ubw'abanyarwanda ngo ni indyarya ngo nk'abanyarwanda nigeze kubona umuntu umwe abitera muri comment ngayo nguko Imana ibaho umugisha ubwo turakomezanya mu yandi makuru jyewe ndacyahari gatanu kuri gatanu.